Yes, mbahaye ikaze kuri YouTube channel. Kuri uyu mwanya ndagira ngo mwese mumaze iminsi mwumva amakuru yaba Emeline ndetse n'itsinda ryabo uko bari abantu umunani bacuruzaga filime z'urukozasoni online, ariko ubu ngubu bakaba bamaze gufungwa, bose bakaba batawe muri gereza aho bari no gushinjwa kuba banywa urumogi rurenze ukwemera, aho byari bisanzwe ko igipimo cy'urumogi ari kuva kuri 0 kugeza kuri 20, ariko bo hakaba harimo afite kuri 57 ndetse na 220. Urumva ko biteraga ibimogi by'inshinge kugira ngo babone uburyo bakora ibyo bishizi by'isoni byabo nta kintu na kimwe bitayeho. Reka turebe ngo ubundi byagenze gute kugira ngo bafatwe, byamenywe gute ko bajya bacuruza filime z'urukozasoni kuri online, ndetse hari n'andi matsinda menshi RIB iri gukurikirana hano mu Rwanda acuruza filime za porunogarafi kuri WhatsApp kugira ngo nabo bafate babashe kuba babafunga. Iyi ni inkuru rero iri gucicikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Njyewe tugiye kubana ndi Isaac Somera, ngusaba gukora subscribe kuri YouTube channel kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Kwizera Emeline n'itsinda ry'abantu 8 bari barakoranye itsinda rya WhatsApp ryitwa Rich Gang bakurikiranyweho n'urwego rw'ubugenzacyaha rwa RIB, aho 7 muri abo bafunzwe nyuma y'uko bagize uruhare mu gufata no gusakaza amashusho abagaragaza bakora imibonano mpuzabitsina. Iryo tsinda ririmo abakobwa 6 n'abahungu 3. Abafunzwe batawe muri yombi kuwa 17 Mutarama 2025. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Thierry yabwiye igihe ati nibyo koko kugeza ubu twafashe 9 barimo abakobwa 6 n'abahungu 3 bagaragara mu mashusho amaze iminsi asakazwa ku mbuga nkoranyambaga bakora imibonano mpuzabitsina. Bakurikiranyweho ibyaha birimo gukoresha ibiyobyabwenge, gusakaza amashusho y'urukozasoni mu ruhame no gukora ibiterasoni mu ruhame. Bari gukurikiranwa uko ari 9, bahuriye mu itsinda bise Rich Gang, ari naryo bifashishaga mu gukwirakwiza ayo mashusho y'urukozasoni, barimo Ishimwe Patrick, Uwineza Nelisani, Igihozo Pascaline, Kwizera Emeline, Uwase Rucyahana David na Banza Julian, bose bafite hagati y'imyaka 20 ndetse na 28. 7 muri abo bakurikiranyweho bafunze, mu gihe abandi 2 bakurikiranyweho badafunze bari hanze ariko bacungishijwe ijisho rya leta. Bafungiwe kuri sitasiyo za RIB zirimo iya Kicukiro, Gikondo, Remera, Kacyiru na Kimironko, mu gihe dosiye zabo ziri gutunganywa ngo zishyikirizwe ubushinjacyaha. Abo bakobwa n'abasore bafataga ayo mashusho bari gukora imibonano mpuzabitsina bakayasangiza abagore cyangwa abagabo ndetse n'abadiaspora kugira ngo babahe amafaranga babashe kuba bakemuza ibibazo byabo. Mbega icyaha cyo gukora ibikorwa byerekeranye n'ibi ngibi by'ibiyobyabwenge cyangwa urusobe rw'imiti bashinjwaga, iyo kiguhamye RIB hari ibihano iba yakugeneye kugira ngo ubashe kuba wagira n'ibyo wigomwa cyangwa se n'ibyo utanga. Rero ukuntu wakwemerera ngo urubyiruko nyarwanda kubaho gutyo, nubwo twaciye aha nk'abayobozi inshingano tuzaba twuzuza n'izihe. Tuzibaza ati niba koko urubyiruko nyarwanda rufite ikibazo cy'uko rugenda ruhura n'abantu nk'aba ngaba bagenda barwangiza nabwo ari abanyarwanda, ubwo ngubwo bizagenda gute mu gihe tuzaba twiyambika ubusa nk'abanyarwanda kandi dufite iterambere dushaka kugeraho? Abaregwa bakurikiranyweho icyaha cyo gukora ibiterasoni mu ruhame, aho ugihamijwe n'urukiko uhanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze imyaka 2
icyo gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye n'urukozasoni cyangwa n'imikoreshereze y'ibitsina hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa, uwo gihamye ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 3. Mu muryango habamo abantu bagenda ku muhanda cyangwa se muryango habamo abantu bagenda ku mihanda biyambitse ubusa kuko bihabanye n'umuco wacu. Ati kurikira ibintu no ku mbuga nkoranyambaga, intambara zirirwaho z'abana batoya bari aho bambara ubusa ku muhanda, bakambara ubusa, uwambara ubusa se ararata iki undi adafite? Twese tudafite, nta dini ribaho ryakwambara ubusa. Aya magambo yavuzwe na Perezida Paul Kagame anenga cyane aba bakobwa avuga ko nta bwenge bafite, ko buriya iyo wambara ubusa buriya no mu mutwe wawe aba ari nta kintu kiba kirimo. Yongeyeho ati nta muryango ubaho wo kwambara ubusa, ariko buriya kwambara ubusa ntabwo ari bwa busa burya bambaye ubusa no mu mutwe, ni ubusa buri mu mutwe nicyo kibazo, naho bishingira kugira ngo ubone umuntu yambara ubusa nka kuriya, mbega ashaka kuvuga ko bari abakobwa bose nta bwenge bafite no mu mutwe wabo harimo ubusa. Uwo ni Perezida Paul Kagame yabivuze abanenga cyane avuga ko ari ibicucu nta bwenge bafite. Umukuru w'igihugu yongeyeho ati mbwira rero ukuntu wakwemerera umuryango gusakaza ibi byagaragaye ku bandi. Abo ngo usanga babwira abantu ngo niba ushaka agafoto cyangwa videwo ya kanaka y'ubwambure nyandikira muri DM, ndetse ngo hari n'abatanga nimero za telefone. Ibi bifatwa nko kugambirira gukora icyaha kandi birahanwa. Iperereza ryagaragaje ko ibi bikorwa byo gukwirakwiza amashusho y'ubwambure ababikora bashyikirizwaho babikora iyo bashishikarizwamo na bamwe mu bagabo cyangwa abagore bubatse n'abatubatse, babizeza amafaranga menshi cyane kugira ngo babereke ayo mavidewo y'ubwambure. Perezida Paul Kagame ubwo yari mu masengesho yo gushimira Imana ibyiza yakoreye igihugu kuwa 19 Mutarama 2025, yatangaje ko bidakwiriye kubona mu muryango habamo abantu bagenda ku muhanda biyambitse ubusa. Igihe ifite amakuru ko hari andi matsinda akorerwamo ibyaha nk'ibi harimo nk'iryitwa Kigali VIP Hooks, UPC, VIP Online Sex House Party Show aho bibera. Iyi ngiyi akaba ari nani y'ubundi gurupe ya mbere icuruza ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina kuri WhatsApp. 24 Hours Group Super Mami z'abakire, VIP Online Chat Rwanda, Black Market Group, Honestly, VIP Online Sex Chat n'andi menshi. RIB isobanura ko iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko hari abantu bagize ubucuruzi ibijyanye no gukwirakwiza amashusho y'ubwambure. Murangira ati ibi bintu bikwiriye gucika kuko ntawuzongera kwitwaza ngo amafoto ye yagiye hanze kuko harimo ubufatanyacyaha. Isobanura ko kandi hari abandi basigaye barahindutse abashyushyarugamba mu gusakaza ibi byagaragaye ku bandi. Abo ubwabo nibo bayifataga cyangwa se abangaba nibo baba bayifata, kuko uzajya ufatwa wese azajya ahanwa kandi by'intangarugero. Abafashwe
bapimwe basanga bakoreshaga ibiyobyabwenge, aho mu bapimwe basanganywe urumogi ku gipimo kiri hagati ya 55 ndetse na 275, mu gihe igipimo gisanzwe ari hagati ya 0 ndetse na 20. Urumva ko bo bakoreshaga urumogi rudasanzwe. RIB ivuga ko urubyiruko rukwiriye kumenya ko imbuga nkoranyambaga zitabereyeho gusakaza amashusho y'urukozasoni cyangwa se gukorerwaho ibyaha. Dr Murangira ati muri iyi minsi hari abantu biharaje gushinga imbuga za WhatsApp ugasanga bakwirakwiza amashusho y'urukozasoni. RIB irabasaba kubihagarika kuko itegeko rihana rifata imbuga nkoranyambaga zose nk'uruhame kugira ngo gusakaza ibi kandi ni icyaha gihanwa hano mu Rwanda, kuko uzajya ubifatirwamo azajya ahanwa bikomeye cyane. Uwineza Patrick, aba bose rero nk'uko ninababwiye ni abakobwa n'abasore, harimo uwitwa Kwizera Marine Shyanga, uyu nguyu akaba yatawe muri yombi. Uwitwa Ishimwe Patrick ukunzwe kwita Bezos nawe ari nawe washinze iri tsinda rya WhatsApp rya Rich Gang ryanyuzwagamo amashusho y'urukozasoni. Uwineza Kerisani ni umwe mu nkumi zigaragara mu mashusho yashyizwe hanze, watawe muri yombi. Aba ngaba akaba ari bo rero bamaze kuba bafungwa, biri guteganya ko bashobora kuba bagiye gufungwa hagati y'imyaka 3 ndetse n'imyaka 5. Urumva ko buri cyaha bagiye bakora buri myaka yacyo yose bagenda bayiteranya, uko igenda aba myinshi niko igihe cyawe kigenda cyiyongera. Reka ngushimire.